Gusa nari ngukumbuye bya hatari. Cyane, nakumbuye amaze. Yego. Siko gusa neza. Sure. Nawe si wajya wagiye mu ruganda. Yes. Siko rero ko ufite uduhera, ariko mana yanjye. Yes. Biri correct. Ndasa neza. Cyane. Mbega ngo narabasiki. Twabyaye Keza. Afite impanga yitwa Kamikazi. Sure. Four. Urabyumva ute? Ndakumbuye. Uyu munsi ndumva ndi mu gihe cy'uburumbuke, kuko nagutera inda tayari. Natangiye. Ikibazo cyawe urisha depozi iyo nkubwiye ibintu nk'ibyo ngibyo. Ese ibyo urumva ari ibyo koko aka kanya? Si ubwo mbere ubona udakuze? Ngiye ndakuze, ariko ntabwo ari cyane ku buryo tubikora muri ubwo Urabizi ko mbere bavuga ko ufite imyaka, ko bavuga ngo bazafatira ngo mu myaka ngo 21, 18 bisigaye byemewe. Si ubwo wenda nubwo ntaye imyobo. Nuko uvuge gutyo. Aba ntaye imyobo, ariko bizemera, ndabizi. Ariko nanone ntabwo twahita tubyara kano kanya. Basi tuzabyara ejo, sibyo? Ejo? Ejo nyine, bazi urukundo gukunda. Bafite Basi ubwoba. wenda nyuma y'imyaka 2. Mana nyagasani, imyaka 2 nyiraho nyitwa gutya se? Babarira, kandi ugasanga ufite ikindi kiniga kigutereta. Subizi ko nkukunda, ntabwo. Uramwenda, ariko buriya ukunda umubona umugirira icyizere. Ese nyine reka nta hantu turagera. Ahantu turagera, ariko buriya ubusa ibintu tutabonye dufite imyaka ingahe n'imyaka 2 tumaranye, twasangira ubusa dufite, sibyo? Oya, dukomeze tugerageze, noneho nyine uko bizagenda biza mbashyira tureba. Karibe warahindutse, sibyo? Oya. Usigaye ndeba muri telefone ngasanga uri kuvugana cya Mike wanditseho ngo witwe ngo diaspora, sawa? Si Buriya ni inshuti yanjye bisanzwe. Inshuti yawe? Ni uko. Kuki utemera ko ngutera inda se ngo None se kune erega nta kintu, none se umwana araza tumukoresha iki? Kuko urabizi nta kintu na kimwe. None se nta urareba turagera. ukabona ngenda narapfuye se, ndumva tuzarya ubusa dufite. Tuza tuzabiganiraho, sibyo? Tubiganireho nonaha. None se apana none. Nonaha, urabyumva ute? Basi mu myaka 2, subizi ko mukunda, urabizi nubwo nyine uvuga ngo ba Mike, ngo bande bose bari hano. Ariko imyaka 2 urayizi. Ntabwo ari imwe, reba iyo tumaranye, wirebe isigaye, basi reba iyo tumaranye, sibyo? Usanga nifitiye amakenga tu. Ariko mbona udakinkunda, ni ukuri usigaye warahindutse. Ko nawe uguraje ese? Urasa Unahindutse. neza. Ese kuba nsa neza bivuze ko ntagukunda? Nabyizerane, sigaye nguhamagara nka saa 3 nkumva phone yawe iri waiting. Uri kuvuga nande? Uri kuvuga nande? Mba ni kubwana Mary. Hanyuma none Mary aba mu gihuru? Ntabwo aba mu gihuru, none se ubizi ko ataba mu rugo nyine, ntabana na Mary. None se Mary wawe wahamagara umwana saa 3, saa 4, saa 5 abaho? Oya, hari igihe nyine umumagara, wenda nk'inshuti zanjye zampamagaye, ariko subizi ko mukunda, ntabwo ibyo bintu nabikora. Mbere warampamagara ukambwira ngo bavuye ku ishuri bageze mu rugo, sibyo? Aho urangirije kwiga noneho ikintu cyabayeho. Uraho usigaye uramfashe nka Simoni. Uzi ko utakizi. Subizi ko mbere wamfataga nka Rudasumbwa, ariko ubu ngubu usigaye umfata nka Zakayo, wakongera ukankunda mbere. Reka ndagukunda, none se basi nkora iki kugira ngo Wabingaragarije. Ute? Hmm? Ko wakunda sinibyo nkubwira ko wahindutse? Oya. Eh, warahindutse nyine, wabonye bantu ntariba ariko. Oya, ntabwo nahindutse. Aravuga ngo umuhungu w'umukene nyine akundwa na nyina na nyirakuru. Ubwo urazanye bya bintu byawe. None se mvuga gutya simbonye se uburyo uri kunyitaza? Ese ndakwina? Oya, ntabwo twabikora n'ubundi. None se mvuze ngo nkore ibiki ko usigaye warabaye ikiboko? Gukora se ntabwo. Mbese ibyo ngiye gukora ni ibiki? None se ntabwo nayo mbibonye? Warubonye ibiki? Do you come with two teachers? Siyo nazo ikintu nicikira namukurikiranye kuva mu gitondo, mu gitondo akizamuka aho yinjiraga nari ndi kumwe nawe, yinjira mu kabari afata inkoko bari kumwe, afata inzo mbari inyuma, arangije ngiye ko namubona yinjiye ahantu, ibyo navuze nkubwira ibyo yari arimo, yewe namwitegereje ndamureba, mbona umugabo ashobora gukora ikintu arimo umunsi wose inzoga. Inkoko kuva mu gitondo ahindura umwana hazwe, noneho mbaza ati: "Yinjiye hehe?" Umugabo ni ikirimo arimo, atari ikirimo arimo se. Ibaze wicaye ahangaha urya ibijumba, urya ibishyimbo, abandi bana bari kurya inkoko. Yewe, njye mbona nakubwije ukuri, niba nakubwiye nti kurikirana iby'umugabo wawe, sibyo? Ukurikirane wowe, uzaba wireba icyo abana bazagukorera. Njye mbikubwira ahangaha, njye nitwa Birangara mwene Bisenyi, umuhungu wa papa, sinjye ndya ruswa. Niba ushaka kumenya ukuri, nkurikira tugende kwereka icyo nzi cyo. Ibintu arimo ntabwo benshi Imana icyubahiro, urumva? Ndarya kumwe. Oya se kandi. Negera, negera. Wijya kure, wijya kure. Mwese, oya da. Wijya kure, wijya kure. Yakumbangamira. Oya, wari kuvuga nyibyo wari kuvuga kumenya. Ajyana. Umva. Nari ndi kugira ute? Kora na Alex. Jena. Biriya bintu ukora bisubiye vuba. Unigisha umunyururu wawe wizane n'ubundi dore imbwa zose Oya, zizana. babarira, nari kubwira uyu nguyu nti niba atari we nabonye ni musaza wiwe. Mu biki? Eh? Mu biki? Nabwiye nti Musaza ko ari nzongera turasa. Hagati. Rero turasoma rero. Hagati ye na musaza we bavuga. Pfukama hano hasi umuntu. Pfukama hasi. Gera nawe icyo natuzo. Ni hagati yawe na musaza we, nimwe umwe muri bo hahitemo umwe nabonye. Komba nk'iyi ngofero uvanze. Kwitaye mu byuya byaje. Komba ho. Komba. Nge wasanze njye. Navuze ngo ni hagati yawe na musaza umwe, n'umwe muri bo ni umwe, ni umwe. Hanyuma ngewe na Jeff jya dusa. Ni ubwo ni Jeff. Niyo jya dusa njye nawe. Ubwo ni Jeff niyo. Twambara imyenda y'ingero, twambara imyenda yacu witiranye. Ehe. Wowe. Haguruka vuba, haguruka vuba. Oya se kandi. Haguruka. Oya, ntabwo bidashoboka, ujya uzajya ku nyina yawe. Nawe ntabwo tungana. Pfukama hasi vuba vuba. Pfukama. Tugiye gukurikiraho iki? Eh? Mfasha. Komeza uvuga amagambo ari kuvuga. Amakuru y'ukuntu ari kucuba umuntu mu kanya. Si uvuze ngo nta mbuza ndi kugira se. Shaka ukuntu nava. Wanyereye amakuru ko ntabizi. Wanshakiye ukuntu nava aha. Ndashaka ukuntu mva aha ngaha rwose, n'ikimasa nakigurisha. Uzi kugira uretse. Umva chéri, mubabarire. Cyangwa ntarinda oya uretse. Umugabo ni umunyamazimwe, umunyamazimwe nta muntu utamuzi muri karitsiye. Haguruka ugende. Urumva? Haguruka se. Ikimenyimenyi. Waba ufana nonaha? N'ikimenyi aho gupfa nonaha ngaha, n'ikimasa nagitanga. Eh, Okay, nzanira amakaramu hariya. N'ikimasa nagitanga. Andika muri N'ikimasa. telefone birahagije. Eh, nandikemo kuko Ndi kuri coding avuga. Uvuze? Yewe Birangara, yewe Birangara mwene Bisenge, umuhungu wa papa, ikimasa ndagitanze, ariko Ikimasa uragitanze. iyi munwa wanjye nawo ni ikibazo. Haguruka. Eh. Reka mvuze. Urakoze. Ajya kureba gitifu nka mpite ngijyana. Aha ni koti niko namba. Yawe, bajya bavuga ngo abagore nibo bagira amazimwe, ariko ndumiwe, ndumiwe noneho n'abagabo burya basigaye bagira amazimwe nk'ariya. Pu, genda. Wagize gute? Ese ko nabonye udashaka kumvugisha? Ntabwo ari udashaka kuvugisha, ariko nawe urabizi ko twapfuye. Kapfa ihari. Usigaye umfata nk'ihene kandi ndabona twapfuye. Nakoze iki? Nakoze iki? Mbere warankundaga mfite umutima w'abantu, ariko ubu ngubu si umutima, ni bluetooth niyo ifata device bitewe n'ayo igeze. Ese ubundi ubwo ngubwo wambwira kuri guhera he? Ese ushingiye ku cyo uvuga utyo? Phone yawe. Phone yanjye se yagutwaye iki? Message usigaye wandikira abahungu n'abohereza amakuru simba mbireba. Eh? Tugendanemo neza. Iyi telefone nayiguze amafaranga yanjye, nta n'igiceri cy'icumi cyawe kiriho. Nemerewe guha ifoto uwo nshaka, nkandikira uwo nshaka, nkahamagara uwo nshaka. Uri kumva? Nta nubwo ukiri kuri level yanjye. Muhukuri nkukurire agahukunye, ntukiri kuri level yanjye. Agahungu k'amafuti gusa. Chérie, uri sérieux? Gashirira amenyo gahambirwa, jya kwibaza ya box yawe itandukanye mu maguru nk'abaturanyi batumvikana, imbwa gusa. Umutima mubi nk'ikibindi cya nyogokuru, bwakuba umutima muri karabasasa. Uranyumvira di? Ni nyashi ufite se? Abandi bakobwa bafite nyashi, wowe uri kugenda uzunguza ibitazungurika, wagira ngo uri kuzizunguriza mu mutima. Wanagenda n'undi akaza, wenda babisikana. Yo, what's up my people? Ni Ngaru Ingaro ugaragaje inganzo gari muri bagaragaza umwaba bakaganza bamugayaga bakamugambanira bakamugaragaza mu maganga akabanenga bakijya bakazagaruka baje kumugabira. None uyu munsi uje kubereka indi YouTube channel wajya usangaho ibikorwa byiza kandi rwose bisobanuza kuri B Rangara Comedy. Aho ngaho rwose niho hari guca ibikorwa byinshi, nanjye ngiye ndimo kabisa.